Hello guys, reka tuganire kuri iki kintu. Hari uburyo abantu batubeshya, ariko ndagira ngo umunsi tuganire tuvugisha ukuri. Tugiye kuvuga ku muntu bita Migi. Migi twese turamuzi, ni umurigenti. Abantu benshi bakina umupira wa ruhago mu Rwanda bakuze, abana benshi bagenderaho bumva bakunze umupira kubera Migi. Ese koko birakwiye ko Migi ibi bintu biri kumuvugwaho byaba ariwe muntu biri kuvugwaho? Umuntu arifashe agurishije match, cyo bita match fixing. Afashe ikipe atoza, ni umutoza, si n'umuntu uraho usanzwe, ni umutoza. Afashe ikipe atoza, siyo ari no kugurira amanota, ahubwo ari kugura Kiyovu. Ese Kiyovu ndibaza, Kiyovu yamuhaye akazi? Aho hantu hagomba gusobanuka. Kiyovu yamuhaye akazi ngo ajye kwishakira amanota? Umuntu w'umurigenti nka Migi ntago ari umuntu wagakwiye kuba ari wagaragayeho n'iki kintu. Ngiye kukuri kwanjye mbona Migi yariye ruswa, afungwe cyangwa se ahanishwa amafaranga bigaragara, cyangwa abaningwe muri football igihe runaka, wenda nk'imyaka 5 kugira ngo ibi bintu bizacike. Ntago wambwira ngo umuntu ngo yare kwijijisha. Wayi umuntu w'umugabo yisobanura akura, ariko ubundi byo muba mwumva ari ibisobanuro bifatika. Ngo yari kugira ngo ngarebe ngese nguramukinyi ngasanzwe amuzi wo kurya ruswa. Niba asanzwe amuzi wo kurya ruswa, kuki atabwiye RIB ngaba ari bikurikirana? RIB se ntagize guperereza? Tuvuge ku rwego rwacu rw'u Rwanda bahashyizeho bibeshye. Areka bariko tuvuga ko wenda yasanzwe abantu bashyizeho rwego rwa RIB baribeshye, none we abari bagira umugenzacyaha wa RIB da. Ako kazi ntawe kamuhaye rwose. Verisiyo yanjye 100% Migi yari ruswa. Naramuka dahano bazabigira umuco, bya bintu bavuga bya match fixing ubwo bizaba byemewe mu Rwanda. Ngiye niko nababwira. Nawe nimba wumva ufite indi verisiyo koko, jya kuri YouTube aho ngaho kuri channel yanjye yitwa Icyizere TV, ubundi duhe comment. Nimba ubona Migi yarakosheje uvuge ko yakosheje, ariko numva ubona ikintu yarakoze ari ukuri ugishyigikiye. Nimba wumva ukunda football y'u Rwanda koko ukumva iki kintu Migi yakoze, uvuge ko ugishyigikiye. Ariko nimba wumva utagishyigikiye kweri, uvuge Migi ko yakoze igikorwa cy'ububwa. Kiriya gikorwa ni icy'ububwa 100%. Nta murigenti w'u Rwanda. U Rwanda rufite ubuyobozi bwiza, dufite inzego zishinzwe guperereza ibyaha, ariko umuntu akigiranya ndabizi ngagiye guperereza. Ibyo ayo namatakira ngoyi. Njewe ndabivuze rwose, Migi ashakirwa igihano. Nta nubwo nibaza ukuntu kuva ibintu yakoze byamara iminsi 3-5 nta gihano cyari cyafatwa, ngo baracyabyiga biga kubiki. Rwose twe abanyarwanda biratubabaje, bagira icyo babikoraho. Nimba dushaka ko football yacu ikomera, twirirwa turimba ngo football ya Tanzania yaraturenze. Twe tuzayikurikira dute tugifite abantu nka Migi, tugifite Ferwa Fitazi gufata umwanzuro? Kesi iraba bakamara icyumweru batarafata umwanzuro. Bamaze iki? Barya amafaranga y'ubuntu. Imisoro y'abaturage barayimaze barya amafaranga yacu, ariko ntacyo bamaze. Bavuge nimba badashoboye begure. Ariko rwose ikibazo cya Migi nikibananira bazabeguze. Murakoze cyane, ndabakunda.